This man said that imagination is more important than knowledge. Welcome to WatchMojo.com, and today we'll be learning more about the life and accomplishments of Albert Einstein. Born March 14, 1879 in Germany, Albert Einstein's early scientific interest can be traced to a simple compass he was shown at the age of 5, which prompted him to wonder what controlled its movement. By age 10, he was given important readings in mathematics, science, and philosophy to nurture his talents. While at school, Einstein excelled in certain subjects, though his boredom made him appear lazy to many of his teachers. Upon graduating at the turn of the 20th century, Einstein unsuccessfully sought a teaching job. Instead, he eventually secured employment at a Swiss patent office, which allowed him enough spare time to continue his scientific research and studies. His work there centered on electromagnetic devices, and this greatly influenced his later ideas and theories. 1905 was a huge year in Einstein's career, and it has since been labeled his annus mirabilis, or miracle year. It was the year the scientific community took notice. He was awarded his PhD by the University of Zurich and published 4 landmark papers during that period. These papers went on to build the foundation of physics and alter the accepted perceptions of space, time, and matter. This was also when he introduced the most famous equation of the 20th century, E equals mc squared, in reference to the relationship between the mass and energy of a certain object. Within 3 years, Einstein's reputation as a foremost scientist helped him become a university lecturer. Soon after, he quit that and his job as a patent clerk to rise through the ranks and become a full professor, which he achieved in 1911. He continued within the world of akajya mu Busuwisi kureba Einstein, aho yagiye kumureba mu kigo gitanga impamyabumenyi za Berlin. Uwo mugabo akigera ku biro bya Einstein akabona Einstein amunyuze imbere, yanze kwemera ko ari we kubera ko yari afite imyaka 30 yonyine kandi nta kintu na kimwe yari afite kimugaragariza nk'umuprofeseri uzi ubwenge bwinshi. Yanditse ko atashoboraga gukeka ko uwo musore ari we wavumbuye amahame yose y'ubugenge yari amaze kwamamara, nyamara yari Einstein, yari we wanyawe. Mbese bigaragara ko Einstein utari ku murango mumenye. Albert Einstein yahise atangira ubushakashatsi ashishikajwe n'ikintu kimwe, rukuruzi y'isi. Umunsi umwe mu 1907 yari yicaye mu biro bye i Berlin mu Busuwisi, maze areba mu idirishya abona umufundi uri gusana igisenge cy'inzu yari hirya aho ngaho. Yahise yibaza uko byagenda uwo mufundi aramutse ahanutse afite inyundo ye mu ntoki. Yahise atekereza ko uwo mufundi igihe yaba ari mu kirere ari guhanuka yakumva isi nkaho nta rukuruzi ifite. Ibi bisobanuye ko iyo uhanutse mu giti cyangwa se ku nzu, umuvuduko ari wo bita acceleration, ukuraho rukuruzi y'isi. Ibi yahise bihuza na sanseri cyangwa se bya byuma byo mu miturirwa abantu bagendamo bibazamura cyangwa bibamanura. Ubaye ukirimo maze kikagira ikibazo bigatuma gihanuka ku muvuduko udapimye, umuntu ukirimo yamara amasegonda runaka ari mu busa, ari mu kirere adashinze ibirenge kuri esanseri arimo hagati, kuko esanseri rushobora mero umuntu yirimo iramutse ihanutse uyirimo mu gihe cy'amasegonda make ibirenge byawe byava kuri esanseri ukareremba mu busa mbere yuko wumva ukuruwe n'ubutaka kugira ngo ugere ku butaka kubera urukuruzi y'isi. Gusa sinzi ne waba amahoro. Esanseri noneho iramutse izamutse ku muvuduko udasanzwe igatumbagira isa n'iyihubutse ijya hejuru, umuntu yirimo yagiye yumva hari ikintu kiri kumutsindagira kuri esanseri, akumva ibirenge bye birimo birafata cyane kuri kabine ya esanseri cyangwa se amuhagarariye uri muri esanseri. Einstein yatekerezaga ko ari ihuriro rinini cyane hagati ya rukuruzi y'isi n'umuvuduko w'ikintu kiri kugenda mu busa cyangwa se muri vide. Yahise avuga ko rukuruzi y'isi ari ubundi bwoko bw'umuvuduko. Ni ukuvuga ko pesantere ni ubundi bwoko bwa acceleration. Yahise avuga ko iki ngiki ari cyo gitekerezo cyamushimishije kurusha ibindi byose yigeze kugira. Ubu buvumbuzi ni nabwo yaje guheraho akora ubundi buvumbuzi bwamuhesheje n'igihembo cyitiriwe Nobel mu 1921. Ubu buvumbuzi bufitiye akamaro benshi muri twe. L'effet électrique, ubuvumbuzi bwavuyemo kubyaza ingufu z'amashanyarazi, imirasire y'izuba. Iyi ni iyindi nkuru tuzabigarukaho buta. Murakeka ko iyo ndebye ibyo nakoze mu buzima bwanjye bwose numva bimpagije?
kandi nkumva mbikunze. Iyo ubyitegereje neza ubyegereye ubona ntacyo biri cyo. Rimwe na rimwe nanibaza niba ndi mu nzira nziza cyangwa y'ubusazi. Ibyo byivugiwe na Albert Einstein, umuhanga, umufilozofe n'umuvumbuzi mu bya siyansi. Ibintu hafi ya byose bisigaye bikorwa ku muvuduko utarigeze kubaho kandi biroroshye kubikora. Za moteri z'indege za rutura ziragurukana abantu zikabakura ku mpera imwe y'isi zikabageza ku yindi mu masaha make. Hariho ibyuma bikwirwa mu mifuka y'imyenda yacu bishobora kukubwira aho uherereye igihe cyose waba utazi aho uri, cyangwa se kikakubwira nk'umuntu runaka aho aherereye muri ako kanya. Ibyuma bikurura imirasire y'izuba bikayihinduramo amashanyarazi abantu bagacana. Ni ibikoresho bikoresha ubufindo bw'ikoranabuhanga bikoroshya ubuzima, nyamara byose kubaho kwabyo bigukesha ubuvumbuzi bw'umuntu umwe rukumbi. Umuntu umwe witwa Albert Einstein, umunyabugenge wamenyekanye kurusha abandi bose bo mu kinyejana cya 20, akaba umwe mu banyabwenge isi yigeze gucumbikira. Izina rye n'isura ye buri mwaka byinjiriza amamiliyoni y'amadolari. Albert Einstein yahinduye imiterere n'amategeko y'ubugenge ugereranyije n'uko byari bimeze ataraza ku isi. Yashushanyije bundi bushya imiterere y'isanzure mu bumenyi bw'abantu. Hashize ikinyejana kimwe bibayeho. Ibi yabikoze ate? Ubundi yari muntu ki? Ni iki cyari mu mutwe w'uyu mwana wakunze cyane akuma kagaragaza amerekezo agifite imyaka 5? Umwana w'ingimbi warotaga kuzicara ku murasire w'urumuri kugira ngo apime umuvuduko warwo. Umugabo wakundaga kwibaza ibibazo byoroheje cyane byamuhinduye umwe mu ntiti zabayeho muri iki gihe cyacu. Nitwa Turatsinze gaho tukorane. Tugushimiye ko ubanye natwe kuri chaîne yacu ya Ibaba TV. Komeza ubane natwe usobanure unasobanukirwa ubwenge bwa Albert Einstein. Kanda subscribe, ukande na like, ukomeze ukurikire amakuru yacu, usobanukirwa ku buzima, umenye na byinshi byihishe ku muhanga n'umufilozofe Albert Einstein. Hagati y'itariki 26 z'ukwezi kwa gatatu muri 2018 mu Rwanda hari hateraniye abashakashatsi, abavumbuzi, abahanga mu mibare no mu bundi bumenyi bose bahuriye mu ihuriro bise Next Einstein Forum. Next Einstein ni izina ubwaryo rigaragaza ko mu isi hari abantu bifuza ko havuka undi umeze nka Albert Einstein. Ni ihuriro nyafurika ry'ibihugu bifite uruhare mu guteza imbere ubushakashatsi n'ubuvumbuzi muri siyansi ku nyungu z'iterambere z'abaturage. Dore impamvu ishobora kuba ituma abangaba bifuza ko mu isi by'umwihariko muri Afurika hazavuka undi muntu umeze nka Albert Einstein. Mu 1949 i Princeton muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Albert Einstein yanditse inyandiko zavugaga ku buzima bwe cyane cyane ku ngingo irebana n'ibyo yavumbuye ndetse n'uburyo bwe yabonaga isi. Hanze hari isi nini cyane ibaho mu bwigenge idakeneye abantu, ni isi duhagaze imbere nk'iyobera rinini kandi ry'iteka ryose. Gusa ku rundi ruhande ni isi dushobora gutekerezaho. Kuri njye kwitegereza iyo si byari bimeze nko kubona ubwigenge. Kwiga iyo si byari yo ntego ikomeye nifuzaga kuzageraho. Abantu benshi bashize nabo uyu munsi bafite imyumvire nk'iyo yanjye ndetse n'ubumenyi bakuye muri iyo migirire. Ni inshuti zanjye nifuza gutakaza. Inzira yanzanye muri paradizo ntago yari yoroshye ndetse nta nubwo yari ishimishije nk'iganisha muri paradizo twigishwa muri iyobokamana rya buri munsi. Ni inzira igaragara ko ihamye kandi ntago nicuza kuba narayihisemo. Albert Einstein aya ni amagambo yavutse mu gihe mu Burayi harimo havuka inganda za mbere zabayeho ku isi. Ikinyejana cya 19 cyaranzwe n'ubushakashatsi n'iterambere ry'ikoranabuhanga. Iki gihe nibwo abavumbuzi bari batangiye kumva cyane amashanyarazi yakoreshwaga cyane mu nganda. Iki gihe kandi ni nabwo umunyamerika Thomas Edison yari amaze kuvumbura ampure iyi ngiyi ducana mu mazu yacu, amatara. Ivumburwa ry'umuriro w'amashanyarazi ryari ryaratumye umunya-Espagne Philippe Guillen akora kakuma kagaragaza amerekezo y'isi kitwa busole. Bwari ubumenyi bushya. Albert yari umwana muto w'umudage utaravugaga menshi. Yamenye kuvuga bitinze kuko ku myaka 3 y'amavuko atashoboraga kwikorera interuro imwe y'amagambo. Umunsi umwe mu 1883 ubwo yari afite imyaka 5 y'amavuko yararwaye, maze se witwaga Hermann Einstein amuha impano y'akakuma kerekana amerekezo cyangwa se busole.
aka kuma akimara kukabona Albert Einstein bisa naho aribwo yafashe icyemezo cyo kuzakora ubushakashatsi bwose bushoboka mu butabire. Ndibuka ko icyo gikorwa cyansigiye urwibutso ntazibagirwa. Inyuma y'ako kuma nabonaga ko hari ikindi kintu gikomeye kihihishe cyase gihishe. Kuva icyo gihe Albert yatangiye kujya amara amasaha menshi yitegereza ko kuma gafite inshinge buri gihe gahora kerekana amajyaruguru. Iyo yahagarikaga gukina nako kwabaga ari ugusoma igitabo cy'imibare cy'ibinyampande yari yarahawe na nyirarume Jacob. Birasa naho izi mpande ebyiri arizo zagennye uko ubuzima bwa Einstein buzagenda. Ku ruhande rumwe akuma kerekana amerekezo yatunze bwa mbere bisa naho ariko kamufashije kumva cyane amashanyarazi na rukuruzi. Ku rundi igitabo cy'imibare mu birebana n'ibinyampande bisa naho aricyo cyatumye avumbura amahame yahinduye uko abantu bumvaga ibinyampande. Igisa n'ikinyuranye cy'ibi ngibi ni uko Albert atigeze akunda ishuri. Ku myaka yo hasi cyane yatangiye kwanga kwiga. Hans Rudolf Oltz ayobora umuryango witiriwe Albert Einstein i Bern mu Busuwisi. Abivugaho iki? Ese Einstein koko yakundaga kwiga? Yabitewe n'iki? Yasobanukiwe hakiri kare ko imikorere y'ishuri ari ndakubwira ibyo ukora kandi ugomba kubikora kubera ko mbikubwiye. Kuri we ibyo byari ikinyuranyo cy'uko yatekerezaga uko ibintu bigomba kugenda. Birumvikana yari umuhanga mu masomo amwe n'amwe nk'imibare n'ubugenge. Yarushaga abandi bose ku buryo mu ishuri yumvaga ntacyo afite cyo kuhakora. Ndatekereza ko ari n'amasomo amwe n'amwe yarushaga abarimu be, kandi ibyo byari bibi cyane kuko byatumaga ashidikanya ku bushobozi bwabo, biza no kumuviramo gusuzugura ubuyobozi bwose bw'ishuri. Einstein ntiyigeze akunda ishuri kuko ntacyo kwiga cyari gihari, ubwenge yari abufite. Ese ni gute wajya kwiga kandi ufite ubwenge karemano? Ntiyigeze yishimira kujya ku ishuri kuko kwari ugukoza isoni abarimu. Mu myaka 14 y'amavuko Albert yari amaze kwigisha byinshi mu byo abarimu bigishaga icyo gihe. Gusa ntabwo yatinze kuva mu ishuri atabonye impamyabumenyi cyangwa se impamyabushobozi. Ababyeyi be bahise bamujyana kwiga mu Busuwisi mu ishuri ry'abatekereje amasomo kugira ngo barebe niba yahakora impamyabumenyi yise l'abitur, impamyabumenyi y'abantu batekereje amashuri. Mu buryo busa n'ubwatunguranye Albert Einstein yakunze iri shuri. Yarikunze kubera ko ryari ishuri ryafashaga abaryigagamo gutera imbere mu kwitekerereza no kwigirira ibitekerezo byabo bwite. Byo ntabwo ryari ishuri aho umunyeshuri agomba gukora ibyo abwiwe na mwarimu kubera ko mwarimu abimubwiye byonyine. Ni igitangaza kuba uburezi bugezweho butaraheza umwuka amatsiko yaba. Ntabwo turashyira amatsiko yo gukora ubuvumbuzi. Ubu bwihisho buke busigaye ku isi bukeneye kwitabwaho no gutezwa imbere, ariko cyane cyane bukeneye ubwigenge. Bitaba ibyo nabwo bugasenyuka. Ibyo ni ikosa rikomeye cyane gutekereza ko ibyishimo byo kwitegereza no gushakisha bishobora gukomwa mu nkokora n'imyumvire ishingiye ku nshingano abantu bihimbira. Noneho yari ageze ahantu afite ubwigenge bwose, aho yashoboraga kuvuga ibitekerezo bye no kugaragaza ibyo yavumbuye. Gusa ibirebana no gusuzugura abarimu byo ntabwo yabicitseho kuko yahoraga afite icyo anenga abarimu ndetse n'amategeko. Icyatumye rero abantu bakunda ubugeni na siyansi ari ubushake bwabo bwo guhunga ubuzima busanzwe burangwamo no guhora busimburanwa n'ibintu bimwe. Ikintu kimwe cyongera abahanga ubumenyi ni uguhungira mu isi yuzuyemo amashusho arema ukwayo. Kwifashisha amashusho yitekereje mu mutwe we agakora ubuvumbuzi nibyo ahise atangira gukora mu guhindura amategeko y'ubugenge. Rimwe yari arimo yitemberera mu muhanda maze atwarwa n'ibitekerezo bye, yibaza uko byagenda haramutse habonetse umuntu wajyana n'urumuri ku muvuduko warwo. Yibajije uko byagenda haramutse hari imure ebyiri cyangwa se ucanye nk'isitimu ebyiri. Birumvikana zaba ari imure ebyiri ziringaniye. Noneho umuntu akicara kuri rumwe muri izo muri ebyiri ziringaniye. Albert akibaza uburyo ki yicaye ku rumuri yabona urundi rumuri rw'isitimu ya kabiri aticayeho baringaniye. Mu bitekerezo bye yabonye ko aramutse yicaye ku rumuri rumwe rw'isitimu atashobora kubona urumuri rwa kabiri kuko urwo rwa kabiri aticayeho rwaba rwahagaze. Ntabwo rwaba rukigenda kubera ko urumuri rwose rugenda ku muvuduko umwe udahinduka. Aramutse yicaye kuri rumwe rero mu muri ebyiri, ubwo nawe yaba arimo kugenda ku muvuduko w'urumuri ungana n'uwa rwa rundi aticayeho. Kubera ko baba bari ku muvuduko umwe rero, ubwo yaba abona atava aho ari
kandi urumuri rutagenda ntago rubaho. Itara riri kwaka uba ubona ryatanze urumuri ruhagaze ahantu hamwe ruri kumurikira abantu, ariko ntago urumuri rujya ruhagarara. Buri gihe ibirugize byitwa foto bihora bisohoka mu itara ku muvuduko w'urumuri. Uramutse wicaye mu modoka iri ku muvuduko udahinduka utiyongera ntunagabanuke, hanyuma ku rundi ruhande rw'umuhanda muringaniye hakaba hari indi modoka nayo igenda ku muvuduko udahinduka ingana neza n'uwa yayindi wicayemo, kandi ukaba nta kindi kintu kiri hanze uri kureba usibye ya modoka muringaniye, icyo gihe byakugora kumenya niba uri kuva aho uri. Iyo uri mu modoka hari igihe ubona ibindi bintu biri hanze biri kugenda, kubera ko byose byaba biri hanze byose, yaba imodoka urimo, buri kimwe kiba gifite ingano y'umuvuduko wacyo. Uko niko Einstein yahise afata umwanzuro wo kuvuga ko aramutse yicaye ku rumuri rumwe yabona urundi rumuri baringaniye ruhagaze ahantu hamwe rutava aho ruri, ariko urwo rumuri rundi ntago yashobora kurubona, kubera ko yari yaramaze kumenya ko urumuri ari umurasire ukwirakwira ahantu hanini ukagenda ku muvuduko umwe udahinduka hatitaye ku cyerekezo urimo kujyamo. Mu mpera z'umwaka w'1900 Albert Einstein noneho yarashyize abona diplome ndetse yemererwa kujya kwiga mu ishuri rya Polytechnique rya Zurich. Gusa yaje gutenguha nuko ibyo yashakaga kwiga muri kaminuza ari byo by'ubugenge bushingiye ku bitekerezo cyangwa se physique théorique bitigishwaga muri icyo gihe. Iryo shuri ryari ishuri ritoza abainjeniyeri cyangwa se abarimu. Ubugenge bwigishwaga muri iryo shuri kwari ukubwira abanyeshuri ngo iyi ngiyi ni inzu kandi igomba kuba igororotse kandi ihagaze. Imitekerereze n'ubwoko bw'ubugenge Einstein yashakaga kwiga kwari ukubaza impamvu iyo nzu igomba kuba ihagaze kandi igororotse. Nibyo ndabibona, ni inzu irahagaze kandi iragororotse, ariko se kubera iki? Ubu bwoko bw'ubugenge ntabwo bwigishwaga. Albert Einstein yari umusore w'umunyamatsiko cyane. Agitangira amasomo ye mu ishuri rya Polytechnique ya Zurich, yajyaga asiba bamwe mu masomo ya bamwe mu barimu avuga ko batigisha ubugenge bwa ngombwa, ahubwo akajya kwisomera zimwe mu nyandiko z'abahanga bari bagezweho mu bugenge. Ese kubera icyo atakundaga gukurikira amasomo? Kubera ko yari atarumva neza uko byagenze aramutse yicaye ku rumuri rumwe ruringaniye n'urundi rumuri. Yasomye cyane inyandiko za James Clerk Maxwell, umunya-Ecosse wari umuhanga mu bugenge. Yahise amenya ko mu 1864 Maxwell yakoze imibare igaragaza uburyo cy'amashanyarazi na rukuruzi bikora. Matiere cyangwa se buri kintu cyose cy'uruhu gifatika ushobora gutekereza, bimwe mu bikigize biba bifite ibimenyetso byateranya n'ibyakuramo. Buri gihe ibyo bimenyetso bibiri iyo bihuye bigenda bikora amashanyarazi. Niyo mpamvu ibintu byose ukubanyije bigashyuha bigahererekanya ibimenyetso byakuramo na teranya bihita bibyara amashanyarazi. Kandi buri gace kose kagize buri kintu gifatika mu kuvuga Matiere, iyo karimo amashanyarazi gahita karema uruhande rwako ahantu hari amashanyarazi, mu kuvuga karema ibyitwa champ électrique iruhande rwako. Iyo ako gace ka Matiere cyangwa se k'ikintu karimo amashanyarazi nako kanyeganyeze, bihita bikura icyitwa champ magnétique ariyo bita rukuruzi. Ibyo Maxwell yavumbuye byari uko iyo Matiere cyangwa se ikintu runaka cyakoze amashanyarazi cyangwa se cyakwinyeganyeza ku buryo gishobora gukora rukuruzi, gihita kirema umutingito cyangwa se umurasire cyangwa se onde. Iyo onde igakwirakwira mu busa cyangwa se muri espace vide ku muvuduko udahinduka ari wo muvuduko w'urumuri. Ni metero miliyoni 299,292,458 ku isegonda rimwe. Nguyu umuvuduko w'urumuri. Ikwirakwira ry'ibimenyetso bitagaragara bishobora gukurura ikintu aribyo byitwa onde electromagnétique, kimwe n'urumuri, byose bibonekera mu gutigita k'ubusa vide. Ni ukuvuga gutigita k'umwuka uri ahantu hose. Ubwo ngubwo busa cyangwa se iyo vide ifasha urumuri gukwirakwira, ni nk'uko umwuka utuma ijwi rikwirakwira. Mu gihe Albert Einstein yari yaratwaye no gusoma izi nyandiko ari nazo ko akuramo ibitekerezo, muri iyo minsi nibwo yakiriye ibaruwa ivuye muri kaminuza ya Polytechnique yigagamo. Yari ibaruwa imubwira ko yatsinze ibizamini ndetse yabonye diplome, ariko kuri we ibyo ntacyo byari bivuze, kubera ko kwiga ugatsinda bakaguha diplome nta mahame yashyizweho n'abantu baha umuntu urupapuro ruvuga ngo azi ubwenge kubera ko yashoboye gusubiramo ibyo bamwigishije byonyine.
kuri we ibyo ntabwo bivuze ko umuntu azi ubwenge. Kuri we nta kintu byari bivuze kumusaba gusubiramo ibintu bamwigishije. We yaravuga ati niba unyigishije ibintu mba nshobora kubisubiramo, ariko ikibazo cya nyacyo ni icyo mbitekerezaho. We icyo yifuzaga mbere y'ibindi byose kwari ukubona amahirwe yo kwigisha muri kaminuza. Wari umwanya atashoboraga kubona kubera ko ntabwo yari azi kubaha abayobozi. Umubyeyi we niwe byashenguraga cyane kuba afite umwana udashobora kubona ibyo akunda kandi abishaka. Uyu mubyeyi we rero Hermann Einstein yanandikiye amabaruwa menshi abahanga mu bugenge abasaba kumuhera umwana akazi no kubafasha mu kazi mu gice cyabo cyaranzwemo n'amashanyarazi, byaranzwe n'iterambere ry'inganda, ariko cyane cyane cyabaye igihe cyo kuvumbura gari ya moshi n'ibyitwa lokomotive. Imihanda ya gari moshi yahise yubakwa hirya no hino mu Burayi, ariko inazana ibibazo byayo bikomeye kubera ko buri gari ya moshi yabaga ifite igihe ihagurukira n'igihe igerera aho igiye. Kubera iyo mpamvu muri iki gihe buri mu mujyi wagiraga isaha yawo, nabwo bakayibara bahereye ku gihe gari ya moshi yagendeye n'igihe iri bugerera aho igiye. Iki nicyo cyatumye Einstein atangira kubaho mu buzima buvunanye kubera ko yibazaga icyitwa igihe icyo ari cyo. Igihe yabonaga gihora kigenda, igihe kitatumaga abona ibisubizo by'ibibazo yibazaga, igihe cyasaga n'igishingiyeho ibibaho byose. Kuri we ikibazo gikomeye cyari ibyo abantu bita igihe ni ibiki mu by'ukuri. Yibazaga impamvu buri gihe cyose bagiye kubara bayitangira avuga ngo muri icyo gihe cyangwa se kera habayeho. Buri gihe iyo dutekereje ku gihe, byanze bikunze tuba tugomba no guhita dutekereza ahantu cyangwa se umwanya. N'aka kanya uramutse utekereje ku ijambo igihe urahita utekereza ahantu. Twese igihe tugisobanura nk'urukurikirane rutarangira rw'ibikorwa, cyangwa se nanone igihe tukagisobanura nk'ahantu hanyaho hahamye hagati ya mbere ya na nyuma ya. Iki gisobanuro cya kabiri tuvuzemo ijambo ahantu nicyo gisobanura neza igihe icyo ari cyo. Igihe cyangwa se temps gifitanye isano n'umwanya cyangwa se ahantu cyangwa se na espace. Dufite isaha dukoresha tubara igihe. Izo saha tuzibarisha kubera ko urushinge rwavuye aha rukagera aha. Uwo mwanya cyangwa se urwo rugendo urushinge rukora ruva aha rujya aha ngaha n'utubwira ko hashize umunota cyangwa iminota. Izo nshinge z'isaha nazo twazihimbye kubera ko umubumbe w'isi dukuyeho uva ahantu hamwe ukizengurukaho wakwihetura ubwo munsi urashize. Iki nshinge z'isaha zikora ni ukuzenguruka nka kwa kundi isi bigenza, ariko icyo twakoze ni ukugabanya ibipimo ku buryo iyo urushinge rukoze akagendo gato cyane gashoboka tubyita isegonda, rwakora kandi akagendo kisumbuyeho tukabyita umunota, kugeza ruzengurutse inshuro nyinshi tukabyita amasaha, kugeza kuko twise umunsi. Rimwe Albert yitegereje isaha yari imanitse ku gikuta cyari muri metero nkeya uvuye aho yari aherereye. Ikindi kibazo cyahise kimuza mu mutwe, ese ko mpagaze hano ndeba iriya saha nkamenya ibiri kubara, ubu ikintu kiri kuba akanya ndeba kuri iriya saha kirimo kubera ku gihe kimwe kuri jyewe uri kureba iyi saha muri metero runaka no ku muntu uri kureba isaha ahagaze munsi y'igikuta iyo saha imanitseho. Bwana Dr. Karsala ni umwarimu wigisha ubugenge muri kaminuza ya Harvard muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abivugaho icyo gihe abantu batekerezaga ko bazi neza amahame yose yerekeye umwanya, espace n'igihe, temps. Kuva kuri Newton buri wese yatekerezaga ko azi umwanya cyangwa se espace icyo ari cyo ndetse n'igihe icyo ari cyo, kandi buri wese yari azi icyitwa la simultanéité absolue cyangwa se aribyo uko ibikorwa bibiri bibera icyarimwe biba biri kubera rimwe kuri buri wese uri kubireba. Hari ihame Albert Einstein yari amaze kurikuraho. Yari aje kugaragaza ko ibikorwa bibiri biri kubera icyarimwe ku bantu babiri batandukanyijwe n'intera runaka bitaba bibera icyarimwe nk'uko tubibonesha amaso. Rimwe yararyamye ananirwa gusinzira, maze ahita abyuka mu gicuku ajya hanze avuga ko urumuri rwamugezeho aho yari aryamye mu buriri, maze agahita abona uburyo ki umuvuduko w'urumuri rwinjira mu jisho ry'umuntu urimo kureba ikintu runaka ari wo ugena uko ibikorwa bibiri bigomba kubera mu gihe kimwe cyangwa se mu bihe bitandukanye. Aha niho yahise avuga ko simultanéité cyangwa se kuba ibintu bibiri byabera rimwe
bitabaho igihe cyose ibyo bikorwa bitarimo kubera ahantu hamwe hadatandukanyijwe n'intera runaka. Albert Einstein yari arimo areba isaha ye yari imanitse ku gikuta kiri muri metero 5000. Yabonaga ko iyo saha iri kubara saa 11. Iyo saha ya saa 11 n'umuntu neza umuntu uhagaze munsi ya saha cya gikuta yari imanitseho niyo yabonaga. Ibyo bikorwa bibiri byasabaga nk'ibibera icyarimwe, kubera ko Albert yashoboraga kuhamagara umuntu uri munsi y'iyo saha iri ku gikuta, yamubaza igihe akamubwira ko ari saa 11 nuko nawe ari kubibona. Nyamara Einstein kugira ngo abashe kureba ku isaha byasabaga ko urumuri ari rwo rumuzanira amakuru y'ibyanditse mu isaha rukayamuzanira mu jisho rye. Kandi mwibuke urumuri rugenda metero 299,792,458 ku isegonda rimwe. Albert yari ahagaze kuri metero 5,000 uvuye ku isaha, bivuze ko urumuri rwagenze $100,166 by'isegonda rimwe kugira rumwereke ko kuri ya saha handitseho ko ari saa 11, mu gihe uhagaze munsi ya saha kuri metero 5 nawe arimo arabibona ko ari saa 11, ariko we urumuri rwakoresheje $200 miliyoni by'isegonda. Bivuze ko umuntu uhagaze munsi y'isaha abona ku isaha ko ari saa 11 mbere ya Albert wari uri kure, ariko ko nta n'isegonda ryamurushaga, tukavuga ko babiboneye rimwe. Uko ni ukuvuga ko abantu babiri batandukanyijwe na metero runaka badashobora kubonera ibintu icyarimwe bitewe n'intera urumuri rukora rujyana mu jisho rya buri umwe bareba. Muri abo bareba, umwe mu barebyi aba yatanze undi $100 miliyoni runaka by'isegonda. Muri make ngewe nawe twicaye mu ntebe imwe turimo kureba televiziyo, ibibera muri televiziyo tuba tubireba rimwe, ariko uramutse ungiye inyuma gato ukicara mu ntebe y'inyuma yanjye nta gutanga kubona ibiri muri televiziyo. Ni ukuvuga ko kuri stade abantu batarebera umupira rimwe, ab'imbere bawubona mbere, ubwo ab'inyuma nawe urabyumva. Nubwo itandukanye ari rito ariko rikaba ritahabwa agaciro ku bantu, ariko rihita riba rinini cyane iyo bishyize mu isanzure. Ibi nibyo bita relativité de la stricte. Mu yandi magambo, igihe ntabwo kijya kiba kimwe ku bantu bose niyo baba begeranye. Buri gihe ibintu mureba mukeka ko mubirebera rimwe, muri mwe haba harimo wabibonye mbere ho $100 miliyoni by'isegonda. Iyi teori cyangwa se ihame ry'uko ibintu bibiri bibera icyarimwe bitewe n'aho bireba aherereye byari rikenewe cyane muri iki gihe, kubera ko inganda zarimo zivuka ari nyinshi kandi zikeneye ibipimo bihamye kuri buri kintu. Mbere ya Einstein buri wese yatekerezaga ko ibipimo by'igihe bizwi kandi ko bidashobora guhinduka. Babifataga nk'aho mu isanzure hari igisaha kinini kigaragaza igihe cyo ku isi. Mu gutangira gushidikanya kuri siritamirite cyangwa se kubera rimwe ko ibintu byatumye Einstein nawe ubwe atangira gushidikanya no ku gihe ubwacyo. Ariko none igihe cyaba gitandukanye n'uko tugikeka, none igihe cyaba cyahagarara, ese ibintu byahashize bibaye bitararangiye kuko nk'uko tubitekereza, ese ubu none ahazaza habaye hahari n'aka kanya tukaba dushobora kuhabona? Hano yahereye avuga ko udashobora kumenya ko urimo kuva aho uri igihe cyose urimo kugenda ku muvuduko umwe udahinduka. Iyo urimo kugenda ku muvuduko udahinduka nibwo ubona ko urimo kugenda uhinduranya umuvuduko uhinduka. Ugenze ku muvuduko w'ibirometero 1000 ku isaha ukaguma kuri umuvuduko gusa, wajya wumva uhagaze ahantu hamwe, kubera ko umuvuduko w'urumuri utajya uhinduka. Niyo mpamvu Einstein yabonye ko aramutse yicaye ku rumuri akajyana narwo atamenya ko urundi rumuri iruhande ruri kugenda. Aya mahame abiri, iryo kuba iyo uri ku muvuduko udahinduka utamenya ko uri kugenda, nuko umuvuduko w'urumuri utajya uhinduka, niyo mahame abiri y'ingenzi agize ihame rimwe rya Einstein bise la théorie de la relativité. Iri ni ihame ryahinduye imyumvire twari dufite ku gihe no ku mwanya, espace et temps. We yari afite uburyo ki bwo gutekereza butigwa, ubu ufite cyangwa ubu utabufite. Bavuga ko umwaka w'1905 kuri Einstein ari wo mwaka wo kuvumbura amahame menshi yahinduye imitekerereze y'abantu. Kuva mu 1902 kugeza mu mpera z'1905 cyari igihe cyo gutekereza no kwegeranya ibitekerezo kuri Albert Einstein. Mu 1905 nibwo yasohoye inyandiko enye zari zirimo amahame cyangwa se amateori yamamaye cyane kurusha ihame rya relativité Einstein.
aya ngaya ne yararimo ihame ryamamaye nka E = mcd. E ihwanye na mc kare. Mbere y'uko avumbura iri hame, abantu bari bazi ko matière cyangwa se buri kintu cyose gifatika gifite umubyimba kitajya kivaho cyangwa se ngo kireke kubaho burundu cyangwa se hagira ikintu gishya kivuka, ariko byose bihindura imitekerereze. Ni ihame rya Lavoisier, rien ne se perd, rien ne se crée, tout se transforme. Ryari ihame rivuga ko iyo urubura rushonze amazi aruvuyemo abangana neza na rwa rubura hatavuyeho akantu na kamwe. Ni ukuvuga niba urubura rushonze amazi yavuyemo arabangana na rwa rubura, cyangwa se amazi bacaniriye agakama umwuka yavuyemo ubungana neza na ya mazi uko yanganaga atarakama. Iri hame Einstein yarikuyeho ubwo yazanaga E = mc², kuko yavugaga ko ikintu runaka cyangwa se matière runaka ishobora guhindukamo ingufu. Ikintu gifatika iyo givuyemo ingufu gihindura imiterere. Kugira ngo agere kuri uyu mwanzuro, Einstein yatekereje ikintu gitanga imirasire y'urumuri mu mpande zombi nk'izuba. Tuzi ko urumuri ruba rufite ingano runaka y'ingufu energy, arizo zihagarariwe na E muri rya hame E = mcd. Kuba urumuri rufite ingano runaka y'ingufu bivuze ko ikintu gitanga urumuri nk'izuba iyo ryohereje urumuri ruba rurimo gutakaza ingano runaka y'ingufu. Einstein yabonye ko uko ikintu gitakaza ingufu kinatakaza ingano runaka y'ingano yacyo, ariyo bise masse. Muri rya hame ingano cyangwa se masse ihagarariwe na M. Yanzuye ko buri ngano cyangwa se buri masse y'ikintu runaka iba yibitsemo ingano runaka y'ingufu ziboneka iyo bafashe iyo ngano cyangwa se iyo masse bakayikuba n'umuvuduko w'urumuri bwikube kabiri, aribyo bita rya hame cyangwa se ya formule izwi cyane E = mcd. Yemeje ko ingufu zose ziba zifite ubushobozi bwo kwihindura mu ngano cyangwa se mu mubyimba cyangwa se muri masse, kandi buri mubyimba wose uba ushobora guhindukamo ingufu. Tugushimiye kuba wabanye natwe ugatukubwira kuri chaîne yacu ya Yoba TV. Komeza ugubwe neza kandi ukomeze ugendere no ku mahame ya Albert Einstein. Niba ukunze gucana inkwi ukazicana zigatanga umuriro, uba wubahirije ihame rya Albert Einstein.